Amasaha ukunda kuba warongoraniramo ukumva ayo masaha niyo igitsina kiryoshye ni nkayahe? Mu gitondo. Mu gitondo. Mbyutse. Kubera Siko iki? Ntitureba mu gitondo iryoha. Ntabwo nyizi, yitubwire nyine. Ikuryohera nkawe nka Jessica, ikuryohera gute? Njyewe nyine mu gitondo mba numva, sinzi nyine, mba numva noroshye cyane. Yashyizemo rero mba numva ari injyana. Mpita numva uburyohe bwa danger. Ni ukuri biraryoha mu gitondo. Okay. Iyo bibaye ngombwa ko umugabo akurongora nijoro, umusaba Nijoro? kuzimya amatara? Azimya amatara kubera iki? Ko habaye iki? Reka reka, nayajimije twashwana. Kubera iki? Agomba ikajyamo ndeba, agomba gucana amatara. Ese hari icyo byaba byongera ku buryohe bw'ibitsina byombi kuba mwarongorana amatara yaka? Noneho nyine tukajya turongorana. Nibwo numvise rero bindyoheye. Umva, ntabwo nakubeshya, byarandyoheye cyane. Byakuryoheye cyane, kugeza na n'ubu ngubu biracyakuryohera? N'ubu ngubu biracyari uburyohe. Ah. Jessica, nawe urasetsa. Jessica, umuntu mukuru mu buzima bwawe wakurongoye yari afite imyaka ingahe? Duhurira ahantu turabikora. Cyakoze yari akamanzi, ni ubwa mbere. Nibwo kari kagiye kurongora. Ah. Kandi wowe wari usanzwe ubizi? Kandi njyewe nayo nsanzwe mbizi. Ubwo se ubu ukimara kubona ko umuhungu ari imanzi, wabyitwayemo gute kugira Nanjye ngo nigize agasugi. Ariko wa mugani, hari ibintu abantu batazi, ko ushobora kurongora umukobwa usanzwe uswerana kandi akakwereka ko ari isugi, ukaba wabyemera. Nyine urabyemera. Ngaho tubwire rero, mubyerekana gute kugira ngo umuntu ajye kukurongora wigire isugi? Ndifunga mani, hari abakobwa Nyine we batazi tubwire iyo kwifunga. nkuru, njye nshaka noneho n'abantu No. babisobanukirwe Okay, none reka n'abasore mbabwire. bamenye ubwenge kabisa. Wigeze ureba cyangwa ujya ureba amashusho y'urukozasoni? Porno, njya nzireba. Bigufasha iki? Porno akenshi iyo ndi kumwe n'umutipe, buriya abasore nibo bazikunda. Hari umutipe twigeze kujyana iwe, nyine afungura mashini ayishyiramo. Ndamubwira: "Se kubera iki?" Arambwira ati: "Ngewe ntabwo njya mpfa gushyukwa natabirebye." Arabireba, nanjye ndabireba, nyine numva umubiri wanjye urahindutse. Muba muzamuye ubushake, muba mukoze imibonano mpuzabitsina. Byari binaryoshye. Okay, byaba biryoshye. Mu buzima bwawe, mu bantu bose bamaze kukurongora, nk'uko wambwiye ngo ni 30, umuntu wakurongoye igihe kinini yakurongoye igihe kingana gute? Ni umugabo, yari afite n'umugore. Yakurongoye igihe kingana gute? Ituro yamaze igihe kinini, yamaze igihe kingana gute? Yamaze nk'iminota 30. 30. Ni ukuvuga ngo ubundi iyo uhuye n'abagabo bakurongora munsi y'iyo minota? Noneho se waba warakurongoye igihe gito, yakurongoye igihe kingana gute? Ah, sha, ni nk'iminota ingahe? 3. 3. Mu minota 3 si ubwo uba urangije wowe? Umuntu yaba akurongoye mu minota Umva, 3 uba urangije. Bamfubije rwose, umva, mba numva naramuruma. Ni ukuvuga ngo iyo umugabo agupfubije uba wumva wamuruma? Ngewe mba numva nakuruma. Okay. Iyo umugabo ari kukurongora, ukunda kuvuza urusaku cyangwa umugabo akurongora utuje? Biterwa n'umugabo uwo ari we. Ubwo ushatse kuvuga iki? Hari umugabo uba ufite dick nini, nyine akayikozaho ukumva biraryoshye. Hari n'uba ufite agahera. Ni ukuvuga ngo umugabo ufite imboro nini arakurongora ukazamura ubushake, ukavuza urusaku? Umva, ubundi ubona mba nshaka ufite dick nini. Uba ushaka imboro nini ikugereza ahantu hawe. Umva, niba iryoshye. Ese mugani, nk'ubwo iyo uhuye n'umugabo ufite akaboro gatoya ubyitwaramo gute? Okay, nyine niba mwahuriye mu kabari akagukunda, akakugurira wenda nk'iyo nkoko, uratuza nyine akabikora ugapowa, akarangiza ibye nyine kugira ngo mudashwana, aho gusigarana agahinda. Usigarana agahinda. Okay, Anje, ibice umugabo ashobora kugukoraho umushyukwe ukakwica ni ibihe? Njyewe ibice wankoraho nkumva ndashyuwe, wankora ku mabere cyangwa ugafata intoki ebyiri ukazikoza mu bintu, mpita numva nsaze. Ku mabere no ku gitsina cyawe bantu uhita wumva utaye ubwenge. Nawe iyo muri gusomana se bwo ntabwo ufatwa? Nyine gusomana nabwo biza gake. Biza gake. Iyo umugabo ari kukurongora, ukunda umugabo wagucumita cyangwa ukunda umugabo ukurongora kunyaza? Okay, njyewe nyine iyo umugabo iyo namwishyizemo nkamukunda, nta nubwo bijya ngo anyaze, arancumita bikizana. Bikizana. Ni ukuvuga ngo ufite amazi ku kigero hahandi iyo umugabo ari kugucumita amazi azamuka. Iyo namwiyumvishemo nyine, twaganiriye, numva namukunze. Ni ukuvuga ngo amazi igitsina gishyiramo amazi akirasa, ntabyo gusaba kubanza kunyaza. Ni ukuvuga ngo kugira ngo urangize ubwo biba bisaba igihe kingana gute? Nyine arancumita, ubwo ngubwo iyo haje menshi nyine ahita anashira nyine. Yashira. Okay, waciye imyeyo? Narayiciye. Anje, ni ukubera iki waciye imyeyo? Hari abakobwa benshi, impamvu mbaje kino kibazo, cyangwa hari abagore benshi bari ku kigero cyo kuba bataraciye imyeyo. Wowe kuba waraciye imyeyo, wayiciye kubera iki? Njye navukiye mu cyaro. Iwacu ni Muhanga. Rero najyaga gutashya n'urungano, abaturuta nyine bakabitubwira, akanabiducira. Okay, bakubwiraga ko uyica kubera iki? Ngo nyine gushimisha umugabo, ngo niyo ugiye kubyara nyine ngo ubyara neza. Yego, nicyo cyatumye uca imyeyo. Anje, ni ibihe bintu bikuranga iyo ugiye kurangiza, igihe uri gukora imibonano mpuzabitsina? Ndataka cyane. Urataka cyane. Iyo uri gutaka noneho, hari uwambwiye ngo arahobera n'umugabo cyane, cyangwa akaba yarya n'umugabo. Akanamusoma, nanjye ndamusoma. Iyo umugabo akurongoye neza ukarangiza, uramushimira? Ndamushimira. Ndamubwira ngo urakoze chéri.